ngiye kubaruka ntabwo nari ngiye kubaruka kuri icyo kintu ntabwo nta gitekerezo cyangwa gikora kwica umuntu numvaga nyine bimaze kundambira amagambo cyose yambwiraga cyangwa se na Sylvie mbona batankunze nkaho nabo mu rugo nabo baraniranye baje nko kunjugunya ahangaha nyine byanteye kwibaza byinshi nyine ntekereza kwiyahura ariko nyine Imana ikinga ukuboko niko guhitamo mbona nyine nanjye nkagenda niruka kuri ye ariko rwose ntabwo nari gutinyuka gukora icyo koze ibyo mbwiye ni ukuri none se isi mubaze ikintu kimwe mu by'ukuri turi mu isi ariko mu ijuru hari Imana isesengura byose imenya ukuri kandi kwemeza ikiri mu mutima wawe icy'ukuri ndakubaza unsubize uyu mwana utwite koko n'uwacyusa niwe waguteye inda mbwiza ukuri nabanje kubwira ko hagati yanjye nawe hari Imana ireba byose ikamenya ukuri uko ariko cyangwa se ikabona kuri iki byo ushobora kumbeshya ariko mu ijuru ntabwo babona yuko ari ukuri yego babona kubeshya kandi igihe kizagera uyu mwana amenyekana uyu munsi dufite urujijo kuko ari mu nda yawe nyemerera umbwire ngo ni cyusa cyangwa se ntabwo ari we turi babiri n'Imana iri hagati yacu oya mama wirira pe ihangane wirira nsubiza umbwiza ukuri nari narumvikanye na cyusa ko ibintu tutagomba kuzongera kubivuganaho yego n'ubundi cyusa ntimuzongere kubivuganaho ahubwo jyewe noneho reka tubivuganeho bwa nyuma nanjye ndakwemerera ko tutazongera kubivuganaho sibyo ariko nibura umpe igisubizo nyakuri menye ibyo ari byo nk'uko wabivuze ntabwo nakubeshya pe kuko niwe umwana azavuka ego narumvikanye na cyose ko tugomba kugirana ibanga ngo sinzabibabwire cyangwa ngire undi muntu mbibwire ariko nawe ntabwo nakubeshya nyine ngo nkomeze kukubeshya kandi uri umuntu mukuru kandi n'ubundi amaherezo bizamenyekana nakubeshya uyu mwana n'uwa cyose gusa nyine ntabwo ashaka ko hagira umuntu n'umubime unambabariye basi wabigumana ukabibika kubera ko ntabwo ashaka kuba yakica ubukwe niyo mpamvu bimutera rero ndi kumva waba ubigize ibanga bahasa umva rero isimbi urakoze cyane kumbwiza ukuri ibintu ndabigira ibanga pe nacyusa nta n'ikintu na kimwe navuga naho nacyusa abakunzi ba filime inzira y'umusaraba ese ko mama cyusa amenye ko iyi nda isimbi atwite ari iya cyusa araza ko yabigenza ute byose tugiye kuba twabirebera hamwe ibigiye kuba byaza muri episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi rero nimba tubashije ko twagerana kuri uyu munota turi kumwe jyaho hasi muri comment utangemo igitekerezo cyawe nimba nta n'igitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko twari turi kumwe n'abantu kugera kuri uyu munota nurangiza niba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe urikandeho kugira ngo ibintu bikomeze kuba byamera neza rero ngiye kuba nakubwira ibintu bigiye kuba byaranga episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi ariko turaza kuba twahera ku byo twagiye tubona muri iyi ngiyi kugira ngo duhite dukomeza twibukiranya bimwe na bimwe twabonye ko uyu musaza papa kamarade arimo aganira na Rugema ashaka ko bafata wa muti wa kabiri basubira kuba bazana umuti wa kabiri rero uyu musaza papa kamarade yabazaga Rugema ko yamwohereje kuzana umuti wa kabiri iribagiza azanywa yarawubonye byose turaza kuba twabireba turahita dukomeza se iribagiza we araza ko yabona uyu muti wa kabiri barimo barahiga uyu musaza ndetse na Rugema kubera ko bashaka kuba bawangiza
kandi twamaze kuba twabona ko umuti wa kabiri kamarade na Emile aribo bawufite. Uri kumva ko iribagiza afite amahirwe menshi yo kuba yabona umuti wa kabiri. Byose turaza kubireba nimba iribagiza araza ko yabona umuti wa kabiri. Ese uriya mukobwa Kanyana we ukomeje kuba yagira agahinda kenshi kubera uriya musore uvukana na iribagiza, musaza wa iribagiza Rurangirwa yabashe kuba yakundana na Sylvie, kandi Kanyana nawe yamukundaga. Ibyo biraza kuba byahera hehe? Byose turaza kubireba. Ese Rugema we bari kumugira iyihe nama? Isimbi ndetse na Fabiola bari kumugira iyihe nama? Nabyo turaza kuba twabireba. Rero nimba tubashe kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe, jya muri comment ubashe kuba watanga ibitekerezo byawe, ubundi nkusobanurire buri kimwe kigiye kuba cyakurikirana. Nimba nane igitekerezo ufite ushyiremo emoji y'umutima kugira ngo ibintu bikomeze kuba byamera neza. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe banza urikandeho, ubundi dukomeze nkusobanure ibintu bigiye kuba byakurikira kuri iyi episode tugiye kuba twageraho, kubera ko twamaze kuba twabona ko papa Kamarade ndetse na Rugema hari imipango babashe kuba bapanga ibasha kuba yakangirika. Rero papa Kamarade imipango yari yapanze na Rugema kugira ngo abashe kuba yajya hariya mu cyaro. Ese biraza kuba bimeze gute? Nibyo ngiye guheraho nkusobanura, kubera ko uyu musaza papa Kamarade yabashe kuba yapanga na Rugema, amuha urufunguzo ngo ajye kuba yazana umuti wa kabiri. Ariko uyu musaza yise ahamagara papa Kamarade na Emile kugira ngo babashe kuba bafata Rugema atarazana umuti wa kabiri, kubera ko Rugema yari yamubwiye ati ugomba kuzana uriya muti wa kabiri ukawuzana nkawukoresha icyo nawe ugeneye. Rero ikintu yari yarawugeneye uriya muti wa kabiri yaratumye Rugema nuko yari ashaka kuba yawuha iribagiza, kubera ko uriya musaza ashaka kuba yavura iribagiza nubwo ari hano mwa runo rugo, ashaka kuba yamuvura neza. Rero yatumye Rugema ngo abashe kuba yawumugezaho, Rugema amwizere kugira ngo uriya musaza yari yamubeshye ko umuti araza kuba yawangiza. Uyu musaza asigara hano mu rugo kwa Rugema yibaza impamvu Rugema ari gutinda, ahita ahamagara Kamarade na Emile abasha kuvuga ati Rugema ageze aho ngaho mujye kuba mwamufata murebe ibintu agiye kuba yazana. Rero Rugema yabashe kuba yagera kwa Kamarade babasha kuba bamufata, nibwo mwabonye ko yari asohokanye umuti wa kabiri. Emile na Kamarade bakabasha kuba bawumwaka kugira ngo bazawuhe iribagiza, ariko Emile na Kamarade ntago bari basobanukiwe ko ari umuti. Muzehe yari yababwiye ati muze kuba mwamwaka agacupa afite gusa, nuko muzehe nicyo ngicyo yabashe kuba yakora. Ubwo muri kumva ko muzehe atagambaniye iribagiza, ahubwo ashaka ko yamuvura. Uri kumva ko agiye kuba yakora ibintu byiza cyane. Muri ino filimi abantu bari bazi ko uyu musaza yagambaniye iribagiza, mujye muri comment muvuga ati ndamubabariye kubera ko nari nzi ko yamugambaniye, kumbe ashaka ko yamuha umuti wa kabiri. Rero uri kumva ko ibintu bigiye kujya byaryoha kuri iyi episode. Ise Rugema ibyo biraza kuba byaherera hehe? Byose turaza kuba twabireba, kandi twabashiye kuba twabona ko hano Rugema bari barimo bamugira inama Fabiola ndetse n'uyu mukobwa Isimbi. Ese ni iyihe nama bamuhaga? Se ni inama nziza? Rero uyu mukobwa Isimbi, Fabiola na Rugema bari bamubwiye ati bongere bapange imipango y'uburyo bashobora kuba bababaza iribagiza. Fabiola agira inama Rugema yo kuba yakica iribagiza, Isimbi arimo yumva. Rero Rugema ntago yabashe kuba yabyumva neza, kubera ko iribagiza ari umwana yabashe kuba yarera akabasha kuba yakura, ahubwo agomba kuba yagenda akajya kuzana umuti wa kabiri ahantu bawusize kugira ngo bitazabasha kuba byabakora. Ese Rugema ibyo we uri kumva inama Fabiola yaramugiriye ariyo? Abantu bari kumva ko Fabiola nawe atangiye kuba yaba umugome cyane kurushaho. Mujye muri comment mubashe kuba mwavuga ati Fabiola ibintu ari gukora ntago ari byo, kubera ko tumaze kubona ko ari gushaka kuba yagira inama Rugema yo kuba yakica iribagiza kugira ngo atazabona umuti wa kabiri, yuko iribagiza nabasha kuba yabona umuti wa kabiri Rugema bizaba bimurangiriyeho. Ariko Isimbi we yabumvishe arabihorera, abasha kubwira Rugema ati ugomba kuba wakitanga kuri polisi ugasaba imbabazi iribagiza kugira ngo uzagabanyirizwe ibihano. Ese Isimbi kubera iki ari guhinduka cyane? Murabona ko rero Isimbi atangiye kuba yahinduka undi muntu mwiza cyane, undi muntu udashyigikiye ababyeyi be bakoze ibibi. Isimbi yabashije kuba yatinyuka Rugema aramubwira ati nimba ari wowe wishe ababyeyi ba iribagiza, genda witange kuri polisi babashe kuba
bakugabanyiriza ibihano uzafungwa usabe imbabazi iribagiza. Ariko Fabiola we ntago ibi bintu arimo arabikozwa, arimo aragira inama Rugema yo kuba yagenda akica iribagiza mbere yuko abona umuti wa kabiri, kubera ko uriya muti wa kabiri iribagiza amaze kuba yapfa nta kintu waba ukimaze nyine, ntago Rugema yaba akiwukeneye cyane kuba yawangiza. Ariko Rugema yabashe kuba yakora igikorwa cyiza kubera ko yabashije kuba yakanga kuba yakica umwana yareze akagera ahangaha agakura. Rero nicyo cyamuteye impuhwe zo kuba yakica iribagiza. Ariko Fabiola we yari afite uwo mupango, kandi twamaze kubona ko Fabiola nubwo avuga ibi bintu aba afite ubwoba bwinshi cyane, kubera ko afite ubwoba bw'uko yahishiriye Rugema ndetse na Nyirantambara, kubera ko ari we wari uzi ukuri k'umuntu wishe ababyeyi ba iribagiza, abasha kuba yabahishira, abasha kuba yabagira inama y'uburyo babikoramo. Rero Fabiola nawe yaje kuba yasanga ari umufatanyacyaha, nawe atangira kuba yabwira Rugema ati ajye kuba yakitanga ariko we amukuremo, kubera ko we nta cyaha yigeze akora. Nibwo bwoba Fabiola afite, kubera ko yabashije kuba yahishira Rugema akabasha kuba yakora ibyaha, none bikaba bigiye kuba byabakoraho. Ese ibintu biraza kugarukira hehe? Ese Isimbi murabona arimo avuga ukuri? Byose turimo turabirebera hamwe. Ni rero nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe, reba iryo jambo ryanditseho subscribe urikandeho, nurangiza ujye muri comment ubashe kuba watanga ibitekerezo byawe by'uburyo iyi filimi urimo urayibona. Ese ibintu biraza kuba bigenda gute? Rero ni ibintu byiza cyane byabashe kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, n'ibindi bigiye kuba byayikurikira byose turimo turabirebera hamwe. Rero nubashe kuba wacikwa ibintu turaza kuba twakugezaho byiza. Ese ko twabonye hano Isimbi arimo aganira na Mama Cyusa, bavuganaga iki? Ese Mama Cyusa yamusabaga iki? Byose nabyo turaza kuba twabibona aho turangirije episode yacu ishize mu kanya nahangaha. Ese Mama Isimbi kubera iki Mama Isimbi ariwe bari gushinza kuba yarakoze kuba Isimbi atwite, ari Mama Isimbi wabigizemo uruhare ndetse na Rugema? Ni ukubera iki Mama Cyusa abivuze? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe. Rero nimba tubashe kuba twagerana hano ukaba tukiri kumwe, jya muri comment ubashe kuba watanga ibitekerezo byawe by'uburyo uri kubona uyu mugore Mama Cyusa atangiye kuba yabwira uyu mwana w'umukobwa Isimbi kuba atwite inda ya Cyusa atabasha kuba yamurenganya, ahubwo yabasha kuba yabishinza ababyeyi be. Ese ni ukubera iki? Rero jya muri comment ubashe kuba wabitubwira, ubundi musobanurire ibigiye kuba byakurikira. Rero nuko uyu mugore Mama Cyusa yarazi ko Isimbi kugira ngo akundane na Cyusa babashe kuba bahindura amazina ya Iribagiza aba ari we bita Isimbi bamwita Iribagiza. Uri kumva ko bakoze ibintu bitari byiza, kubera ko bari bumvishe umudiyespora waje mu Rwanda ashaka umwana w'umukobwa bita Iribagiza, kandi uwo mudiyespora wari waje nuriya muhungu bita Cyusa, kubera ko Cyusa yari yaragiye muri Amerika, yari yarakuranye na Iribagiza kera bakiri abana batoya. Yagarutse rero ari mukuru cyane, avuye muri Amerika aza abaza uwo mwana bita Iribagiza. Rero babasha kuba bamuhindurira uyu Isimbi aba ari we bita Iribagiza. Cyusa abasha kuba yakundana na Isimbi, ariko bamubeshya ngo ni Iribagiza. Aza kuba yabimenya nyuma, aza kubivumbura aramwanga. Ese ibintu byaje kuba byagenda gute? Byose nibyo turi kurebera hamwe. Rero jya aho hasi muri comment ubashe kuba watanga igitekerezo cyawe cy'uburyo uri kubonamo iyi filimi. Nimba nta n'igitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo ibintu bikomeze kuba byamera neza. Umaze kumva ikintu cyatumye Isimbi abasha kuba yatwita iyi nda ya Cyusa, ni uko bari bamuhinduriye Cyusa, ubwo inonda yakabaye itwite na Iribagiza, kubera ko Iribagiza niwe Cyusa yari yaraje kuba yareba, ariko uyu mukobwa babashe kuba bamushaka kuba bamushyiraho ku ngufu. Rero Isimbi yarahindutse, ntago agishaka kuba yakora ibintu bindi by'ibyaha, ahubwo ashaka kuba yakirerera umwana we, ibintu bindi bikamera neza. Niyo mpamvu muri kubona Cyusa ari kugumya abwira uyu mukobwa ati ugomba guhisha iyo nda Iribagiza ntazabashe kuba yamenya ko ari
yanjye yuko iribagiza abashe ko yamenya ko iyi nda isimbi atwite ari iya cyusa. Uri kumva ko cyusa yaba agiye mu makosa akomeye cyane kuba atarabashe ko yabwiza iribagiza ukuri imbere hose ko ari we wateye iyi nda isimbi. Rero ese cyusa biraza kuba byamugendekera gute cyangwa iribagiza naramuka amenye ko iyi nda isimbi atwite ari iya cyusa? Jya muri comment ubashe kuba watangamo igitekerezo cyawe, ubundi tuze mu kanya tureba filimi yacu Inzira y'Umusaraba igiye kuba yasohoka